Reka nongere mbasuhuze, mbabwire ngo amahoro y'Imana abane namwe, ubwiza bw'Imana bukomeze barasire kandi bukomeze bujyane namwe. Dukomeje gusoma iki gitabo cya Esiteri, ni ibice bibiri, duhere ku murongo wa mbere tugere kuri 23. Muri aya magambo rero tugiye gusoma hari ihishurirwa njye nagize, nawe hari ihishurirwa uzajya ugira muri iri jambo, ujye udusangiza iryo hishurirwa. Hanyuma rero igitabo cya Esiteri ni igitabo kitagaragaramo ijambo Imana, ariko bigaragaza imirimo y'Imana, bigaragaza imbaraga z'Imana, bigaragaza imbaraga z'abasenga, bigaragaza imbaraga mu byiciro bigiye bitandukanye Imana ikoramo, cyangwa se uburyo Imana ikoramo n'uburyo Imana itonesha abantu. Amen. Hanyuma rero twakomeje kumvamo, dusangamo Esiteri, tukabonamo Morodekayi, tukabonamo inkone, tukabonamo umwami, tukabonamo no kumvira umwami. Esiteri mu bintu byamuranze yaranzwe n'ikintu cyo kumvira umwami, cyo kumvira Morodekayi. Hanyuma kuko Morodekayi yari nk'umubyeyi we, yamuhaga amakuru yose ndetse akamubwira n'icyo gukora. Ni byiza cyane ku mukristo ko agomba kumvira inama z'abamukuriye ndetse n'iz'abamuyobora, kuko bizatuma abasha kugeraho atarikwiye kwigeza, kuko bizatuma abasha guhabwa ibyo yateguriwe n'umwami Imana. Iyo umuntu atumvira yigira ikigomeke ku Mana. Iyo yigize ikigomeke ku Mana ntabwo abona imigisha y'Imana. Ariko iyo umuntu yumviye Imana akumvira n'abamukuriye cyangwa n'abamuyobera, n'abamuyobora kuko batamuyobora mu bibi, amen, abona umugisha w'Imana. Urugero tutagiye kure, Esiteri yabashije kumvira Morodekayi kuko niwe wamureze. Morodekayi wari uri ku irembo niwe wamenyaga amakuru, amen. Yamara kumenya amakuru y'ibigiye kubaho, kuko Imana yabaga itangije igikorwa cyangwa indi nzira, agenda asanga Esiteri aramubwira ati nawe ugende, aramujyana amushyikiriza muri abo bakobwa beza, aramubwira ati nawe byashoboka, aramubwira ati nawe byakemera waba umwami, kuko Imana dusenga ntago ari Bayare, ni wowe ushobora kuzarengera aba Bayuda, ni wowe ushobora kuzarengera ubwoko bwacu, kuko Imana dusenga irashoboye, kuko Imana dusenga irakomeye, kuko Imana dusenga irakora, kandi nta n'ikintu na kimwe cyatubuza kutugirira neza. Amen. Morodekayi arangije gufata Esiteri akimujyana, ageze ku nkone yarindaga abakobwa b'umwami cyangwa abagore b'umwami, arangije iramushima, iramunezererwa. Amen. Yari afite uburanga n'igikundiro. Iyo umuntu akijijwe, Imana imuha igikundiro ku bantu bose. Amen. Iyo umuntu abanye neza n'Imana, Imana imucira inzira ku bantu bose. Ntabwo imucira inzira kuri we wenyine gusa, imucira inzira ku bantu bose. Amen. Niyo mpamvu rero nagiraga ngo nkubwire ngo muri aka kanya, ahantu tugiye kuganira ku magambo abiri gusa. Ijambo rya mbere ry'ibanze mu ihishurirwa njye nagize, ijambo kumvira. Umukristo wumvira, umukiranutsi wumvira. Nitumara kuganira kuri ijambo kumvira, turajya ku nyungu zo kumvira. Amen. Esiteri iyo aza kuba nk'undi muntu ufite ayandi marangamutima amuyoboye, cyangwa se akaza kuba afite ibindi yishingikirijeho ku bwiza bwiwe, Morodekayi yamuhamagara, ntagire ibyo akora, akigira mu byiwe, ntajye muho yamutegetse. Amen. Icyo gihe ntago byari kuba Esiteri yari kuba umwami, ntago Abayuda bari kurengerwa. Imana ishimwe. Ntago Abayuda bari kubona umugisha. Esiteri ntago yari kubona ibyishimo. Amen. Ariko Esiteri afata umwanzuro, aravuga ati nzagendera ku byo Morodekayi wandeze data wacu ambwira. Amina. Arangije birashushanya neza cyane abakristo cyangwa se abandi bantu bayobowe, cyangwa nimba uyobowe n'umushumba wawe. Amen. Hari undi ntiwigire ikigomeke muri rusange. Ku bakuyobora, ku bakurera bwa buri munsi, kubohuramo nabo. Iri ni iyerekwa ritavangiye Imana irimo iraha abantu. Amen. Kugira ngo ube umutoni ku mwami, hari ibyo uba ugomba kuba ugize ute? Uba ugomba kuba wujuje. Icya mbere, uba ugomba kuba wujuje indangagaciro z'umukristo, ukaba wujuje indangagaciro z'umugenzi ujya mu ijuru, ukaba ndetse ukeneye kujya mu bwami bw'Imana. Muri izo ndangagaciro ntabwo habonekamo gukora ibibi, ingeso mbi n'ibindi bibi bitagaragarira Imana. Umuntu umwe yaravuze ngo imvugo nziza ni mugenzi w'Imana. Dukoresha imvugo nziza mu byo dukora, mu nzira ducamo, dushimwe n'abantu bose, kuko Esiteri yashimwe n'abantu bose, yashimwe na Morodekayi, yemera, abona ko yamujyana akaba umwamikazi, yabishobora, abona ko yabishobora. Amen. Nawe rero nushimwa, nawe uzashyirwa mu mwanya kuko wabishobora. Amen. Kuko uzaba ugaragara nk'inyangamugayo, ntabwo uzaba uri inkundamugayo. Imana izakugirira neza, Imana izagushyigikira, Imana izabana nawe, Imana izakurwanirira, Imana izakuneshereza. Amen. Esiteri aratuza, araceceka, agira ibanga. Mu kugira ibanga byatumye batita ku bisokuruza by'iwabo, kandi mbere y'uko bajyaga kureba umwami babanza bakareba ibisokuruza n'aho avuka. Ndetse umenye ko Abayuda bari baraje ari abanyage, bazanywe ku ngoma y'umwami, babazanye ari nk'ubunyage, ntago bari bemerewe kuba iki? Kuba habonekamo umwami, kuko bari ndetse mu magambo make bari abacakara. Esiteri iyo ataza kumvira Morodekayi, ngo agire ibanga, ngo aceceke, ntavuke ubwoko bwiwe, ntavuke n'abakomokaho, ntago Esiteri yari kuba umwami. Ndetse n'iyi nkoni ntago yari kumugiraho umugisha ngo ikomeze imushyira mu b'imbere. Amen. Iyo umuntu akijijwe abana n'Imana, Imana ihora imujyana mu b'imbere, imuha umuntu wo kumwitaho. Imana yiteguye guhagurutsa umuntu wo kukwitaho, ariko yuko ukijijwe ubana nayo neza, ariko yuko ukora iby'Imana ishima. Amen. Dukeneye gukora iby'Imana ishima, dukeneye gukora iby'Imana ishaka. Ubundi Imana igahagurutsa abantu bo kutwitaho, Imana igahagurutsa inkone zo kukwitaho. Imana wagera imbere y'umwami ukayigiriraho umugisha. Amen. Habuciye bose ugashimwa. Imana ishimwe. Kandi muri uko gushimwa tukagira ibanga, tukagira gahunda, Imana izabana nawe. Imana yiteguye kukugirira neza, Imana yiteguriye guhagurutsa abantu bakwitaho. Imana iragushaka mu mwanya mwiza, Imana iragushaka mu ibanga rikomeye, Imana iragushaka mu gusenga, Imana iragushaka mu gukizwa. Komeza usenge kandi uzabana nayo. Maze Imana izaguha iyerekwa. Ngo maze Morodekayi wari wicaye ku irembo, Imana ishimwe, ngabona abagabo babiri ngo bashaka kugambanira umwami kubwo guhitamo, bashaka kumwica. Morodekayi arabimenya, agenda abibwira Esiteri, Esiteri abibwira umwami. Maze babigenzuye neza basanga koko iyo gahunda ariko yari iri, ngo babishyira mu gitabo cy'ubucurabwenge. Imana ishimwe. Iki gitabo cy'ubucurabwenge ntago kizibagirana, nta nubwo kizasibwa, kizashyirwa mu bubiko bw'umwami. Igihe cyose umwami azajya ajya kureba azagisangamo. Mbese hari ijambo Imana yakwanditseho? Mbese hari ikintu waba warakoze Imana ikakwandika, bakagushyira mu gitabo cy'ubucurabwenge, ko igihe kigeze ngo Imana ikwibuke, ko igihe kigeze ngo Imana irebe? Amen. Imana iragushaka ko hari imirimo yawe ukora, hari imirimo myiza ukora, hari ubugwaneza bukugaragaraho. Amen. Hari imbuto ugomba kubiba zikabikwa hatabora. Biravuga ngo mubike ahantu hatagera inyenzi n'umugesi, ahantu hatagera ibibi byose. Ni mu mirimo myiza, ni mu bikorwa byiza, kuko ibyo ngibyo ntabwo bisibangana ngo umuntu abyibagirwe. Wagirira umuntu neza ukabyibagirwa wowe, ndetse nawe akabyibagirwa, ariko Imana ntabwo yakibagirwa ineza wamugiriye. Imana irashaka ko ukoresha imbaraga zawe, ukabika ubugingo bwawe kure, ugakura ibyagutandukanya imbere y'Imana. Mubikaho ingesi n'inyenzi bitagera, kugira ngo bibashe kukuraho ubutunzi mwabikiwe n'Imana.